Karibu nanone ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye kandi byiza by'ingirakamaro mu buzima busanzwe, ari ibyo kwihangira imirimo turabibereka n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero turabashimiye mwebwe bakunzi bacu mudukurikirana umunsi ku wundi, tubasabira n'umugisha ku Mana ngo Imana ijye ibarinda kandi ibafashe. Njyewe rero ugiye kubagezaho iki kiganiro cy'uyu munsi nitwa Josiane Iradukunda, nabateguriye uburyo ki wakora jus y'umwembe wibereye iwawe mu rugo, cyangwa se wagiye no gusura inshuti ugasanga bafite umwembe kugira ngo wenda mujye gutuma jus ku mabutike cyangwa n'ahandi mu ma alimentation, niba afite umwembe akaba afite blender wahita ubikora kandi biba byoroshye. Blender ni iyi ngiyi, mbibutsa ko ubaye ukeneye iki gikoresho twakurangira aho wagikura. Iyi blender ni original kuko n'amapirate abaho, twakurangira aho wabikura. Murabona ibikoresho dukoresha hano byose, mwatubwira tukabarangira aho tubikura, cyangwa se wenda ukajya Nyabugogo iruhande rw'ikiraro, Nyabugogo kuri Equity iruhande rw'ikiraro, urahita uhabona butike cyangwa se shop y'ibikoresho by'ibyombo bitandukanye byinshi kwa Claude cyangwa se kwa Papa Ora, wabaza wabisangayo kandi baba babifite ku giciro cyiza cyane. Reka ibyo tubyihorere tujye ku kiganiro cy'uyu munsi. Muri iyo jus y'umwembe wacu tugiye gukora, turaza kwifashisha umwembe nyirizina murawubona, tuze kwifashisha na tangawizi n'amazi byonyine, nta kindi kintu turi buze kwifashisha. Ariko ubaye ukunda akajus karimo isukari wayishyiramo, ariko njyewe ntabwo muri iyi jus y'umwembe numva nshaka gushyiramo isukari cyangwa ubuki. Ubaye barakubujije isukari washyiramo ubuki nta kibazo, ariko njyewe ndashaka kuyifata kuko umwembe ubwawo wifitemo isukari ihagije, nta yindi nashyiramo. Tugiye gutangira rero dukata uyu mwembe mo ibipande. Turangije gukata umwembe wacu, tugiye noneho gukata tangawizi. Tugiye gushyiramo za mbuto zacu, wa mwembe wacu. Urabona ko rwose uri mu rugo ufite imbuto zawe warya neza kandi nta byo gutinya ngo hari ingaruka biri buze kukugiraho na nkeya, ntazo. Turashyiramo amazi angana gutya, sinzi niba muri kubona ukuntu aka gatasi kangana, bagerageze bagashyireho murebe uko kangana. Niyo mazi tugiye gushyiramo, ni agatasi gatoya cyane, gato cyane. Nk'uko bisanzwe iyo urangije gushyiramo ibyo ushyiramo, urapfundikira ukabona gucana blender yawe kugira ngo igukorere jus. Urakoresha icyaba cyiza ukoresha umuriro uringaniye rimwe cyangwa kabiri, ntushyiremo umuriro mwinshi nibyo biba byiza. Tugiye gukoresha umuriro wo munsi. Rero jus yacu yamaze gutungana, tugiye gukupa umuriro kugira ngo tubone uko tuyisuka tuyiyungurure. Urayiyungurura kubera ko umwembe uba ufashe cyane, wifashisha n'ikindi kiyiko ukajya ucishamo gutya. Babereka uburyo jus irimo iramanuka, nibyo byiza. Ugenda ucishamo ikiyiko kugira ngo, kuko utwongereyemo andi mazi ntabwo yagira uburyohe bw'umwimerere, byasaba ko ushyiramo akandi kantu. Ariko ubundi ugenda ukaraga n'ikiyiko gutya, ukaraga gake gake igenda imanuka, kandi ukaza kubona umusaruro mwiza uko byamera kose. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro kigufi cyane cy'uburyo ushobora guteguramo jus y'umwembe. Waba ufite turiya twembe dutoya. Natwita tw'utunyarwanda, niko benshi babizi, ariko ubwo umuntu uri hanze wese nzi uko nabyita, ni twa twembe dutoya. Twagukorera jus ufite umunini, wagukorera jus yawe kandi ukaba wizeye, yaba isukari, yaba iki, byose ukaba wabyikorera. Nicyo tugamije, kugira ngo abantu badukurikira mugire ubuzima bwiza, kandi nibwo bizatuma munadukurikira neza mufite ubuzima bwiza. Ariko twihanganisha n'abari mu bitaro, abantu barwaye bari mu bitaro bitandukanye turabihanganishije, abafite ibibazo bitandukanye turabihanganishije, kugira ngo urusheho gutekereza ko twifatanyije nawe, nubwo twaba wenda tutabizi, ariko turabasengera mwese mudukurikira, Imana igikomeza kubarinda. Rero iyi jus iraryoshye, imeze neza. Ubaye ushaka gushyiramo ubuki, nongere mbibutse, wabushyiramo nta kibazo, ariko ubaye wumva utabushyiramo wakoresha isukari iri mu mwembe yo yonyine, nabyo nta kibazo. Imana rero ikomeze kubarinda, mukomeze mugubwe neza. Njye na Josiane Iradukunda, Imana ibarinde, bye.